Wabona n'iki gihe ngo ushaka kuzaba uwa nyuma n'inshuro wasibiye zose mu wa mbere. Rurimo satani. Kandi urimo ndabibona ko ushaka kuzasiba. Wabyemeye se? Nabyemera na buriya buhungu wamuhagararanye. Nta n'icyo umwanzi no kunkotoza. Wese wagiye uza. Kubera ubuswa bwawe nta n'aho uzagera. Sha, wabyihoreye. Mbyihorere ibiki? Ubuswa bwanjye se ninjye wiremye? Kuba ndi kukubwira ngo ujye uzatwigane se, hari icyo biba bitwaye? Yega nasa kwiga n'ubundi kwiga nawe uriga ukaba uwa nyuma, natwe njyewe ugiye kwiga kareka ni nibera uwa nyuma ndagamaze. Ubwo reka twikinire. Ntacyo bigutwaye kuba uwa nyuma. Ntacyo bintwaye, sinahana akarya se. Uragira ngo nanjye rero unjijishe mbe nkawe? Huye gukina se hari abantu badakina? Twagiye, reka ugahita. Guhera ku maguru kugeza ku rutwe nta bwenge kigira, n'icyo gutekereza ibyo gukina imipira gusa. Gukina se byo byakuzanye cyangwa wazanywe no kwiga? Cyayi cya mbere ni ugukina. Ayo mashuri se yamaze iki? Wowe ntacyo yakumara kuko n'ubundi umenyereye kwirirwa uzerera muri karitsiye. Gahita ni uko umbwiye. Niko nkubwiye, nta bwenge ugira. Ko mfite ubwo gukina, ndi uwa mbere mu gukina. Ubona ko umupira mbizi gukina umupira. Nimba Cristiano w'ahazaza wakina akakubwira ifoto, ntabwo nzabyemera. Nta bwenge ugira se wamubaho? Ubwenge mfite ari ubwo gukina umupira ko mu ishuri si Njye ntabwo mbona. Usibye ko mama bari kumatiriza kwiga, njyewe ubundi ishuri ndarikumwe. Keretse nk'uwagukoma inkoni. Jesus. Kubera ko mba uwa nyuma se? Kubera kuba uwa nyuma. Shabireka, babaye aba nyuma se bageze ku ki? Bamwigirishwa nta amazi. Bigataha bakabigaburira, bikajya saa sita na nijoro ngo biri kwiga, kandi n'ibyo kugenda bishyushya intebe gusa, bigataha byabaye ibya nyuma ngo mama ngo wampaye ibiryo ko inzara inyishe. Naramaze igihe mba ngomba kutana akabirya nyine, sibyo baba bahashye se? Waramaze. Hari ishuri ritagira uwa nyuma se? Uri ubwo kuba uwa nyuma gusa. Waramaze uwa nyuma ariko ibiki? Cyo uri uwanjye nakumenaho amazi, nicyo kubona kigenda n'urutwe rubi ukagira burimo ubwenge kandi uruporoporo gusa. Niko nkubwiye, urwo rutwe rwawe nta kintu kirimo. Karindagira. Ntari kabonye kawunga basigaye babo sinyisiba kubera ari akawunga kabisa. Ubu ubwige rwabaye runini nkayoberwa kiba cyaje kurya ngo kiba cyaje kwiga, kijya gukina imipira. Gusa njye nasubira akawunga. Uba waje kurya akawunga gusa ngo uhite utaha. Imipira niyo yagutwaye ubwenge, nta kindi. Gusa ngira akawunga ndagiza mite nawe. Karya umuriro uba warayiguze. Si bishyushye se ngomba kurya kuko umuriro buri urabura kuza. Hari ubwo wumva nta soni ufite? Soni ziki zuko ngira akawunga? Zo kurya uze uje ku ishuri, uje kurya ugahita Kuko utaha. Amaraso natagikomba amadishi nka mbere, nsigaye nihagararaho kubera abakobwa Ubwo se si batanseka. wowe uyoza? Ndayoza ariko sinjye gukomba amadishi, siko mwibonye tukazajya twikina mu bigibigi. Dukine, ariko nakubwiye ngo ujye wiga. Ikibazo se twikina mu bigibigi da mfashe ikayi. Ariko ntuyibe. Nkende wiba se? Nde wiba? Njye nakiba. Aya mugira gutya. Wakoze kuri uwo mukino utari wabivuze, wakoze ni ibyanjye 20 uzabimenya. Uri kubona Ubundi ikintu cy'ikigabo gikina amabigibigi, niyo mpamvu kitagira ubwenge. Aho warubona rubyimbye ukagira ngo rugira ubwenge. Ndabufite nyine. Si ubwo kurya, warubona Satani. ruhagararanye n'umukobwa muzima ukagira ngo rufite ubwenge, kandi ni uruporoporo. Uwo mukobwa ntabwo ari byiza koro usesa uwo muhakaye sinwankopeje. Mvumva ko nyine nagukopera undi se, ntabwo gifite ubwenge, ntabwo cyaza ngo cyicare cyige, ni icyo gukina imipira. Ese koro ibyo ntabwo aba ari byiza kabisa, mukavuga imbere y'umukobwa, ariko nk'ibyo bintu byose ko ari ibyo mu ishuri. Ikigabo gikina amabigibigi, ubundi ubwo intambe no gukina umupira, ubwo ngubwo ukina amabigibigi n'abakobwa ni ubwo. Si umwana nk'abandi si ibyo yakina byose ntabwo bikureba. Gukina n'igiporoporo se bimaze iki? Poropo. Hanyuma wariye igiki? Ni wowe Valante, we uzi ubwenge nzi se. Ubwo niwe watagira ubwenge, we ntabwo wirirwa wiruka mu bakobwa. Wirirwa uzana ibiherena ku ishuri. Iyo nyazanye ariwe wanguriye. Directrice yavuze ngo iyo mico Ibyo tuyizane ntabwo ku kigo. bikureba we. Umukobwa bw'iyi minsi. Ugira bikureba, itakureba urebe hirya. Ubona ko Valante araje agashuke. Agahungu k'amafuti gusa. Nabaho ni ubwa mbere mbonye umuhungu ukina amabigibigi wiga mu wa mbere, umaze imyaka 8 mu wa mbere asibira. Ubwo ngubwo wajya iporoporo we, ubwo wowe uzava mu wa mbere bigenze gute? Azavamo nk'uko wavuyemo we Claude. Ko bizamugora, njye se niriwe nirukanka inyuma y'amandazi n'imipira. Ntukajye uzana ibyo byo gukina imipira no kurya amabiswi imbere y'umukobwa, nakabaye byiza, ujye ubabarira. Ubwo se ubwo wiriwe wirukanka ujya mu mipira ari uko ufite ubwenge? Ariko nanjye nari nabivuze ngo ni igiporoporo, nari nabivuze. Undi se wowe wakinaga amabigibigi nawe ubona afite ubwenge? Nanjye nabibonaga, ariko nemeye ko dukina, nta kibazo. Umuntu umaze imyaka 8 mu wa mbere, ubwo wakina iki nawe atazi no kwandika rimwe? Winyeretse. Ngayandike hano turebe ubwo bwenge bwawe uri kuvuga ngo uzi. Claude waragize. Andebera ubwo bwenge, ubu nawe ngo azava no mu Erega yapfuye mu Ariko kuki utavuga Ubona atari igiporoporo gusa. Ubundi wowe bazakujyane mu bumuga ubwo bwo mu barwayi bo mu mutwe. Kuko nta mu mutwe ufite. Iyi ni rimwe. None kangahe? Ingana nk'urutwe rwawe. Urwo Rwanda. Rwawe rw'igiporoporo na It was at this moment that he knew. Mbese si rimwe? Komezanya ubwenge bwawe, tuzareba icyo bizakumaza. Ubwo se wo mu wakati icaduhaye warayikoze? Claude yanyuze. Sinabivuze ngo rega ni igiporoporo mu mutwe, nta bwenge bufite. Utibuka no gukora wo mu waka bamuhaye. Ubu se waba wakoze? Ejo nzazana irindazi nkorera. Igiporoporo nkawe cyo mu wa mbere, ubu se wo mu waka yo mu wa mbere ni ikihe gikomera kirimo? Si kwa kubura ubwenge se? Njyewe urumva nawe nafata umukono wanjye nkawushyira muri iyo kayi yawe, ubwo se habaye? Ubu tica wanyu aje kudushaka. Yegora. Inkuru se Uca bamaye. wishakira ubwenge bwawe, urwo rutwe rwawe se rurimo iki? Nta kintu kirimo sibyo kubura igiporoporo. Uri kurubona ruze kurya akawunga zo ku ishuri, uzi ko natagihaga. Ni ukugira ngo rudushuke bazatwirukane ku ishuri, uzi ko nta bwenge rufite. Natwe rutujyane mu bintu rubamo, natwe rutujyane mu tubabaye. burara bwabo. Se mwamfashije. Tugufashe kugira Tugufashe iki? Genda tica Twaje kwigisha kukwigira se? ubwenge. Turakwigira se? Twiga twicaye turi kukwigira se? Nyine rimwe duteranyije rimwe ni kangahe se? Basi mukimbwire. Ntacyo twakubwiye. Yesu, mwambwiye ko siko gifite amanota 7. Sawa, genda uyishakire. None se ninde wakubwiye ngo ntumenye ubwenge? Kuro ndagugura bombo basi. Nayo Cyumve. nshaka. Erega gukina umupira birongoye. Mama yambujije gukorera abandi, wowe mu wawe. Gahita umwana wayinkorera rimwe basi, kimbwiye nyine. Reka, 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 reka. Sekuru wakimbwiye. Ngaho ni kabiri, yandike ture akiyika ukwize. Nta bindi kizi n'urutwe rubi. Kizi kuyandika yose. Yayinyandikira. Ubwonko wagira ngo baragiforomase. Ubwo se ubundi nkawe uzimarira iki? Guforomata se gusa, kubanza ahubwo banabutwaye. Yandike nimba utabishoboye, mereza bike yanjye, wenda tica gukubita vaho. Iyi kayi ni iyanjye, nshaka kunyuzuriza ikayi rero ngere mu rugo bavuge ngo ibi bintu usigaye wandika ni ibiki, kandi ari wowe unyorogoza Cyandike ikayi yawe. ibirungo. Iyo reka bakanyandikiramo kangahe ka kabiri sigo mpamvu mfashe kabiri uzwi ifite amanota 7. Uzi kwivuga. Reka, reka. Twabyize. Ujya ubanza urebe umukono. Ndabona ari mwiza, kuro mfasha kabisa yinyandikira hano, ndaza Mama kwishyura. yarambujije. Sindakugura bombo nose kuyibimbwe. Ndabyanze. Gahita yinyandikira. Niyo mpamvu wabuze ubwenge. Urimo satani. Wayinyandikira. Wapi, na mama yarambujije. Ubundi se wowe waje kwiga icyo ubwo ngubwo utazi kwandika kabiri? Ntabwo tugiye twayigeraho. Ubwo se twaje kukwigira? Twigendere, mwihorere, ahubwo agume mu mandazi.